Mbabarire nyakubahwa. वो मैंने आपको अपना बाप Nari naratekereje kuri papa wanjye wantaye ngira uruhinja. आपकी बीवी के lungs. None nabimenye ko nambaye ibihaha by'uwahoze ari umugore wawe. कमर। Kamari. ये मेरे पत्नी के lungs थे। Ibyo byahoze ari ibihaha by'uwari umugore wanjye। जिसने तुझे दिए हैं Ibyo bihaha yarabiguhaye कि तू जिंदा रहे। kugira ngo ubashe kubaho। सब मैं तेरे लिए कर Ibi byose rero ndi kubigukorera। पता है क्यों? Uzi impamvu? मैं चाहता हूँ कि हम दोनों mount Everest Kubera ko nshaka kwigira ku musozi wa Everest, altitude में mountain nkajyana nawe tukajya kurira tukumva umusozi hejuru ukuntu biba bimeze। जो थका हुआ Nitugerayo ngewe nawe ndashaka ko tuzahumeka twahagira nyine. Rero uba uhumeka kuko ndashaka kuzakuzamura umusozi ukagerayo wahagiye nyine ukumva ukuntu bimera no kwahagira, nkakujyana koga water munsi y'inyanja, खूबसूरत खूबसूरत ugahumeka nyine ibihaha byawe bigakora neza। पानी में। Ndagira ngo ubanze uvurwe ukire, nzagutembereza aho hose, tujye koga munsi y'inyanja, ujye uhaga ibipirizo, uhaga ibipirizo ufite ibihaha bikora neza, twurire umusozi wahagire. Ibyo byose niyo mpamvu ndi kugufasha। उसे छोड़। Ibipirizo ubihaga ukabireka bikaguruka। देख। Reba. तेरा कोई नहीं है। Nta famille ufite। और मेरा भी कोई नहीं। Kandi nanjye nta famille mfite। तू मुझे बाप बोलता है। Kuba umfata nka papa wawe, तो आज से guhera uyu munsi मैं तुझे अपना बेटा ngiye kugufata nk'umuhungu wanjye kuko wanyise papa, nanjye ngiye kukwita umuhungu wanjye। नहीं दूंगा। Ntabwo nzigera numa hari ikikubaho। Kana kararize। राजा साहब, डॉक्टर की फ्लाइट 20 मिनट में लैंड कर जाएगी। राजा साहब, हॉस्पिटल स्टाफ ने किसी को भेज दिया है डॉक्टर को airport. Ibitaro byohereje abantu bajya kuzana umuganga uza kuvura kano kana. Reka tujye kuzana.